ushobora kuba ujye wumva igisakuzo kigira kiti aho wabereye iri waribonye he aho wabereye iri waribonye he mu gihe ukigerageza kukica icyo gisakuzo reka tukujyane muri Tanzania haravuga ikijondanye haravuga umugabo uheruka gusezerana n'abagore batatu munsi umwe kugira ngo yimare ishavu yatewe n'umugore we wa mbere wamutaye mutubana ni umwe azashobora batatu ahubwo afite n'akayayo ka bane iyi nkuru igakomeza ivuga ko yenga yenga yasobanuye ko yasezeranye n'abagore batatu icyarimwe kubera ko adashaka kubaho yigunze nyuma yo kunanirwa n'ushaka rwe rwa mbere ati ikijondanye ati amahirwe masa uzi kubona abagore batatu ukabasaba kubarongorera icyarimwe maze bakabyemera wumva ushyizwe igorora ugasahabwa n'ibineza neza umubiri wose reka nanababwire ko nzashaka n'undi mugore kugira ngo nibura ngire bane maze ndoshe ni nyuma y'ibirori bihebuje byabereye munsi y'igitumwe aho yakomeje avuga ko nubwo hari ibibazo bijyana no gushaka abagore barenze umwe ariko yashatse kugira abagore benshi we kugira ngo nihagira umugore wongera gukinisha ibyo kumuta akagenda asaba afite abandi asigaranye bamumara agahinda amusigiye byabereye ibukavu mu ntara kivuyepfo mu rusengero rwa Pasteur Zigabe Ciruza ari nawe wabasezeranije Xavier ariko ni ijambo ry'Imana mu gitabo cya Zaburi rikagira riti kijondanye iguhe icyo umutima wawe ushaka isohoze inama zawe zose amen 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 nuko twanzuye mwakoze cyane kubana natwe abagize ubukwe uyu munsi kandi namwe muzarwubake rurame rukomere mu byari hungu na kobwa nari nyirarukundo Xavier hamwe nange Jean Daniel Sindayigaya mukomeze mugire ibihe byiza mwumva Radio Rwanda ikintu cya mbere ni amakuru y'ibyabereye mu gihugu hirya no hino yose ndaranyumvise.